Abakomeje kwirukanwa bo barirukanwa hano, mugenda muri benshi mukaza mukavamo muri intoranwa. Want a silver fucking star. Abantu bashaka kumbwira ko uriya muginga yatsindiye umudari. What I heard. Ibyo numvise. They say the only survivor carried his brother to Bavuze ko wabayeho wenyine ari umwe gusa, ndetse yaje mayiri 10 yikoreye umuvandimwe we. His actual brother. Yesuye umuvandimwe we cyane. Hey, hey, 81 kiramuhamagara. Is it true what happened in Kandahar? Ibyabaye muri Kandahar nibyo koko? Mind your business. Bane wamenya ibyawe. Just want to know if he's a hero. Nshaka kumenya niba ari intwari cyangwa atari intwari. Ndinde uri kuhamagara bw'oryo bw'aho ngaho? Tell me that was you, 15. Utambwira ko ari wowe 15. You looking to recycle again? Uri kugaragara nk'umwana nanone. It was me. Sorry. Yari igihe sacu yapfa guhaguruka. Extra hill climb. Everyone, thank 15. Buri muntu wese anashimire kino kigoryi. Urebe kugira barebe bavayo yana kugira ngo ndwanane n'abeza, kugira ngo mfashe cyangwa se nkoreye muri elite unit, unit y'abahanga. Cross that finish line. Kugira ngo ngiye nsoze umurongo, niyo mpamvu ndi hano. Barakwereka sasa bavayo bakaruhuka. Ati ibi ngibi ntabwo ari ibijyanye no gukontorora physical cyangwa se uko ufite imbaraga, ahubwo harimo no gukontorora ibijyanye n'umutwe wawe. Niba utakontorora ibikurimo imbere, ntabwo uzigera ukontorora n'ubundi n'ibikuri inyuma. Niyo baryamye baba bari kubakubita amabwiriza n'iki n'iki, kandi uburyo bababwirizamo ntabwo ari bya bindi mwihane iki n'iki. Wapi, niba utakontorora amabwiriza ya iki n'iki imbaraga. Bavayo, imyitozo irakomeje. Akaruhuko ka 32, bazana inshuro baruhutse. Abasirikare ubu bari kuruhuka inshuro ya 32. Amazi hakuno bari bayanditse ku mipira yabo yose, ni barinja bari kwitoza. Q. Difyeko. Don't fucking quit, right? Don't fucking quit, cyangwa se utazayivamo. Lucky guess. DFQ ni akantu nyine bavugagamo. Go!